umuntu mukuru yarambwiye ati uca mu ishyamba utazi ugaca inkoni utazi. Undi nawe arambwira ati uyu muntu urora ni mugari cyane kandi ubugari bwe ntiwabuheza, maze bituma mwibazaho cyane. Akenshi nkibaza ntumuntu ni iki. Unsubije wese akambwira uko abyumva bitewe n'amashuri yize cyangwa imyizerere ye. Aha mbuze icyo mvuga, ndavuga ntiburya umuntu azwi na rurema wenyine, umenya ibihishwe naho twe bagenzi be ntitwamumenye. Ariko muntu ujye wibuka ko ibyo ukora wiherereye umunsi umwe bishobora kugaragara. Nimukurikira umukino. niko se dusa ariko noneho ibyo wadukanye ni ibiki bana yanjye. Ariko se habi utangajwe nuko ntanyoye inzoga kahore ahubwo mbwira neza waziretse ryari saho? Sinaziretse nuko muri iyi minsi ntameze neza. Ariko ngira ngo urarwaye isi gusa. Ariko n'ubundi ndabona useherewe. Niko bite byawe dusa habi babivuze ko burya umuntu amanika agati yicaye yajya kukamanura agahaguruka. Iyo mikanise kandi utangiye guca niko dusa byakugendekeye bite? Nikozeho habirwe we. Ngo wikozeho utese kandi natenda umukobwa. Ya papa ubwo ibyo ngibyo nibyo byaguhagayikishije urashehererwa. Sakerasha wanga kunywa byere rwose wiyuha amazi nk'inka kubera iyo mpamvu. Reka guseke rwose aho ugenda kora haresha akaceta urumva byoroshye byoroha. Rwose dusa ni wowe musore wa mbere ukundanye n'umukobwa ukamutera inda batarabana? Nkunze kuvuze ngo ukundanye n'umukobwa ngiro nayiteye so twakundanye. Ya ngo iki umukobwa wateye inda si musa ni wabo mwakundanye kuva kera wabo ni wanyu bazi dusa? Ntabwo ari we. Ngo ariko ndatangaye noneho niko nako simbyumva rwose. Tekereza ko utabyumva umbwira undi uzabyumva habi. Niko se dusa reka nkubaze ibyo uvuze birashoboka cyangwa ni ibintu wivugiye gutyo gusa? Wowe na musa ni wabo twese tuzi urukundo rwanyu wamuciye inyuma utera undi mukobwa inda? Ubu si imiryo nubwo ngisinzira rwose nta nubwo ahubwo bizanaba. Umva ko amara y'umugabo atemba ajya mu nda. Iyo musani wabo mpamagaye mara kuvugana nawe amarira akisuka agasesegara. Aha nubwo uruse nciko nkaboroga nk'umwana. Reka njye mubwira ahubwo yewe se nkubeshye rwose dusa njye ndumva nshize neza pe. Uwo mukobwa wateye inda nuwahe? Yaje ate mu buzima bwawe koko dusa? Aba akazakora ku muntu. Uwo mukobwa rwose ntagiye maranye nawe. Ntabwo ndimo kubyumva rwose. Niko dusa wirengagije uti intego twihaye mu mabyiruka yacu koko? Uyobewe ko twavuze ko tuzirinda kujarajara mu bakobwa? Ni gute wirengagije ko ufite musani wabo wawe mukundana ugakungika n'uri mukobwa? Nukuri sinzi uko byangendekeye habi. Tukinamenya rwose nahumbwiye ko mfite umukunzi. Nanamwiritse n'amafoto yanjye na musani wabo. Yari ikinamico rwose urimubwira. Niko ndashaka kumenya umukobwa neza rwose. Nuwahe dusa? Uwo mukobwa twahuriye mu modoka mva hanze mu kazi. Nawe ngo yaravuye kurangura ibicuruzwa kuko hari umuntu wamuhaye akazi k'ubucuruzi. Uva nyine twakoranye urugendo rutari ruto. Turaganira pe. Ruvamo inda gute? Nuko gutandukana duhana nimero za telefone. Arawa. Hanyuma nimero za telefone zikwibagiza musani wabo? Nyine ntiyamunyibagije kuko n'ubagahinda mfite rwose nibyo namukoreye. Ariko reka nkubaze ibintu uri mumbwira rwose ndumva ari ishoberamahanga. Guhurira n'umuntu mu nzira ntibihagije. Mbwira uko byagenze nubwo ntacyo biri bukemure. Iyo ndase wayimutereye aho mu rugendo? Urumva yaravuye kurangura. Hanyuma si ibyo umbwira ni iki? Mbwira ko acuruza imyenda y'abagabo nuko nanjye mubwira ko kugura imyenda bingora ntajya mbona umwanya. Hashize iminsi arampamagara ambwira ko afite imyenda myiza. Byo nibyo biza kuvamo inda nuko nyine murangira iwanjye arayinzanira ngura imyenda. Turaganira arataha. Nuko murangira iwanjye aranzanira ngura imyenda. Ariko ye hanyuma se hashize indi minsi aguhamagara kubwira ko wamuteye inda gutera? Umva nyine ntiyansuye uwo munsi gusa
mbese wikendi yarageraga ntajya kubona nkabona araje kandi ni umukobwa mwiza pe tugeze aho turamenyerana nawe urabyumva ubucuruzi buvamo gusurana nyine mbese ni uko byagenze kandi sinamuterana naba nteranye umwana wanjye atwite. muri make wabonye ari umukobwa mwiza kuruta uwo wakunze none uhisemo kureka musa n'iwabo koko dusa. none se urumva nabigeza ne kuko habiye umwana w'umukobwa yambwiye ko ari imfubyi buri yikoreraga ubwo bucuruzi nabwo ku mafaranga y'inguzanyo ubwo mutererane urumva ntabamuhemukiye koko. uzi n'ikindi dusa ndakumva rwose aho nta nama nakugira rwose ngewe habihirwa umbabarira banereranye se ndayamanitse. ariko muzehe iyo radiyo yawe rwose imena umutwe. oya urabizi ko nkunda radiyo Mukantoyi itavuga rwose igisimbererwa neza. ntisubwira avuga cyangwa irasamira. erega nuko yananiye radiyo irashaje cyangwa ni amabuye amaze gusazara. aho sinzi n'ukuri. ariko ubundi murekati aho ugiye mudukira banza ufunga icyo kiradiyo ariko murekatete mwana wanjye banza ufunga icyo kiradiyo arakumva ati se gisakuze. reka nyifunge ugire amahoro umugore mwiza. ni ukuri gabanya urakoze cyane ni ukuri. urumva umutuzo utashye muri iyi nzu ubundi se murekati turamushakira iki? murekati ndashaka kumutuma hirya ko abapfa kurira yari yambwiye ko anyohereza ku rwagwa rw'umuhama. murekate karame mama enda hano sa gutume ma ese wari uhugiye mu biki mwana wawe? navuganaga na musa n'iwabo. musa n'iwabo? uwo mukazana wanjye aciye ku rugo atavuze se? ninde ukubwiye ko aciye ku rugo ko twavuganaga kuri telefone papa? bagwa neza rwose urashaje. yewe ntakundi niko yiwe murekate karame reba rero agacuma kanjye hariya urebe kakandi k'amabara maze ugenda ubwire bapfa kurira umubwire uti rwose data kuntumyeho anyuzurize muri uwo mukuzo. mbe murekate karame kuvuze ko wavuganaga na musa n'iwabo musaza wawe we bite ko adaherutse kutuvugisha? buriya ari amahoro afite ikibazo twabimenya. ni amahoro buriya? buriya ari amahoro rwose reka mujye mumenya ko agira n'akazi kenshi. yewe umenya ari akazi kenshi wa mugani wa papa kuko n'ubundi nta munsi washiraga atamamagaye ariko asigaye amara n'icyumweru cyose. erega ubwo mu minsi mike uraba unsize mu icumbi cyane ndi hafi kwitwa Mukadusabe. nagenda uriya musore arambabaje. akubabaje y'ikivumiri? arambabaje pe. heze ko nabikubwiye kuva kera ko nzashaka umugabo w'umukire ukagira ngo nayanjye umva reka nkubwire mbona yitonda ku buryo atarakwiranye n'umukobwa nkawe wamure. ngeze uranenga iki? niko wamure uzajya mu rugo utuze nibavuga buwate dunuwi uyisibe. ariko mbwise ukuri nibavuga gusohokera ibunaka wibuka ko uri umugore w'umugabo. aha sinzi. vumiri ndakumva. niba ari ugukina narakinnye bihagije. uriya niwe Imana yangeneye iramungenera ngo igihe nahereye imbabara mpura n'ibigabo bimbye bikampunga make byibura mbona uwo tubana mpundagazeho na kashi. yewe none se mugenzi wanjye ko numva wamwemeje ko yaguteye inda akakubwira ko muzabana azi ko udacuruza imyenda nk'uko wabimubeshye? ariko ubona ndi umwana avumiri. none se ntiwambwiye ko mumenyana wamubwiye ko uvuye kurangura kandi ko ucuruza imyenda y'abagabo si yo wahereyeho umukurura uyimushyira ngo akugurire? mbabarira icya mbere namubwiye ko ncururiza umukire mubwira ko imari atari iyanjye. ikindi ubu mubwira ko mfitanye ibibazo n'umukoresha wanjye kuko ntabwo mbashe gukora neza bitewe n'umwana we ntwite. none ariko wamure karame vumiri reka ngire icyo nkwibariza ntacyo ujya umisha sibyo? ntacyo nguhisha rwose. iyo ndutwite ni iyadusabe cyangwa niyambayire? umva rero nkubwire nkubwije ukuri nzabimenya umwana amaze kuvuka. kuko dusabe na mbayire ntibasa habe na mba. kumiro niko bimeze da. maze gutura dusabe mu mutego tukaryamana bwa mbere nari mwigaruriye birangiye urumva kuko nyine nta minsi ibiri yashiraga atampamagaye ngo arankumbuye ngo iki n'ibiki maze nkajyewe
mbese ntiyari akirara wenyine kandi nyine nta muhire wanjye iyo yankeneraga yarambonaga. Nyagasani we, none se ubundi mu by'ukuri ukunda ndi hagati yabo? Urererwa ubaza koko Vumire? Mbayire ndamukunda n'umutima wanjye wose, umva. Ariko nawe urabizi nkunda ubuzima bwiza, sinamusiga nsize amafaranga yadusabe. Yewewe kareka rwose. Ariko se koko Wamure, umugabo udakunda urumva muzabana mute koko? Nzagenda mukunda buhoro buhoro. Ubwo se Mbayire yabaze ko ugiye kurushingana na Dusabe? Arabizi cyane rwose. Ye? Uri umusore ntacyo yibitseho ntawe ubizi. Ubu se ayobewe ko hari ubwo mugoboka nkama amafaranga yishyura inzu abona nayakoreye mu bundi buryo. Aha, yewe ibyawe ndumva ari ihurizo ntabasha gusobanura. Ahubwo ikibazo gisigaye ni icya Dusabe. Ikihe se? Dusabe uriya utari ikiranura n'umukobwa bakundanaga. Ayiwe, ubwo umutandukanije n'uwo yakundaga rero. Ariko ko numva ufite impuhwe nyinshi bitewe. Yewe ndazimufitiye. Akambabarira abakobwa b'indangare bakundana n'abasore bakagenda bakabiyo nkaho bazwa abakunzi babo bahirirwa. Tuzajya tubereka umujyi. Yababa we, njye numva uhemutse n'ukuri Wamure, urahemutse rwose. Wande kwe nk'igendera Dusa. Sinshaka kwicara muri iyi modoka yawe, sinshaka kukureba ndekurana itaye. Musaniwa, wambabariye ntugende umeze utyo koko. Uragira ngo ngende meze nte? Musaniwa, ishyira mu mwanya wanjye umbwira icyo wakura uri njyewe. Aho ushyire mu mwanya wawe umbwira uko wamererwa uri njye. Ndemera ko naguhemukiye, ndemera ko nagutesheje iki, rwose ndemera ko ndimbwa. Sinarota ngo tukangura imbwa naragukunze Dusa. Gusa ibyo unkoreye nako singiye kuvuga ngo Imana yo mu ijuru izabiguhanira. Ndumva ntacyo naba nkurushije, ariko ndekura ngenda. Nyemerera ngo tware mugezi wanyu. Simbishaka. Iwacu kwakora iki? Ariko koko ubwo utarampaye rubanda rw'inta koko Dusa. Ababyeyi nzababwira ngo iki? Abavandimwe nzababwira ngo icyo bari batuzi bo nzababwira ko twapfuye. Sinzi icyo mvuga. Dusa, ndakumva. Wanyemera nkirengagiza ko wateye ndo ndi mukobwa njye nawe dukundana, tukabana uwo mwana tukamurera. Yaba byashobokaga. Niba unkunda kuki bitashoboka, njye ndagukunda rwose nakurerera nta kibazo. Uwo mukobwa ni imfubyi itagira epfo na ruguru Musaniwa. Ariko ntazarera umwana wenyine, azamuduha tumurere. Sinabishobora rwose Musaniwa. Ntiwigeze unkunda wanjyaga umutima. Fungura imodoka yawe nigendere se. Uri umuntu w'umugome Dusa. Nagukorera iki gituma unkorera ibintu nk'ibi ko? Ntacyo pe. Nkubita uko ushaka ariko umbabarire rwose Musaniwa. Musaniwa. Ubaye iki Musaniwa? Ubaye iki? Musaniwa. Umukobwa bandapfiriyeho. Ndabigira ni we. Musaniwa. Musaniwa. Baba we. Musaniwa ndakwinginze rwose mbabarira ntupfe. Ndakwinginze rwose. Sinigeze nipfuza ko ibi rwose bikubaho. Ndagukunda rwose nubwo naguhemukiye mbabarira. Alo. Ubaye iki Dusa? Nabarashabi. Nari ngiye kubwira Musani wabo bya bindi none turampfiriyeho. Nabara rwose. Tuzumbwire neza yewe. Ubu muri he? Ndananiwe cyane Vumire. Urabiwe none nanjye urabinyanduje we. Kandi binyagwa ngo birandura di. Ngaho rero hagarara gato nduhuke. Ahubwo urashoboye Wamure. Aho twahiriye tuzenguruka umujyi n'iyo nda yawe koko. Hagarara ngo ufate ahubwo ndumva nenda kwitura hasi neza neza. Kata? Dusabe namuhamagaye afata telefone kandi yagombaga kuza kudutwara. Reka uriya mugabo wawe mbona ameze nk'uwataye umutwe. No kubera akazi sha. Uzi ko kugeza batarabona konje. Kata? Kandi ubu na nyuma y'uko azahita ajya gukorera mu mahanga. Ewe. Ese biramugoye cyane. Ngwino twicare hariya rero tumutegereze. Rwose. Wamure. Karame. Ndashaka kuguhana nk'inshuti yawe. Ubwo zanye bya bindi byawe. Umva, mbabarira ubanza untega amatwi. Ngaho mbwira.
ariko impanuro zawe zimaze kuba nyinshi rwose Vumiri. oya ntabwo nzarekeraho kuguhana urumva aha wowe ubwawe wambwiye ko ejo bundi habuze gato ngo dusaba gusangane na Mbayire musomana. kari kabaye neza neza nawe bwari guhita bupfa cyakora. mva mbese none ngo urambiwe inama zanjye umva ndakuretse rwose icyo nzi cyo nuhura n'ibibazo ninjye uzaza kubibwira. erega hari ubwo mba nasenze ngo nikuremo Mbayire hanyuma ariko namubona nkibuka ubuzima twabanyemo nta soni niba umukunda hagarika ubukwe rero mu bane rerererere ngo ukibuka ubuzima mwabanyemo nta soni. undi mwana n'umutandukanije n'umukobwa yakunze wamure niba warahisemo kubana na Dusabe ni Dusabe niba kandi ukunda Mbayire hagarika ubukwe usange Mbayire wawe. ngahore ega ndumva urakaye nkaho Dusabe ari musaza wawe. umva mbese byonyine kuba ugiye gushyingiranwa nawe umugeretseho inda ukeka ko atariye ni ikibazo. nawe ari we ntiwarongorwa n'umusore nka Mbayire uba mu cyari kinyoni witesheje Dusabe rwose sibyo. Dusabe ni umusore w'umuhanga akorera ifaranga ritubutse urumva yubatse inzu nziza akagira n'imodoka ebyiri nziza ku giti cye. mbese ukunda ibintu ubwo se urumva ukunda umuntu ese ubundi wamure ko wabwiye Dusabe kuri imfubyi buri mama wawe ntazaza mu bukwe. ariko ubona ndi mutoya Vumiri. ariko ubwo ibintu ukora umva ufite mu mutwe hazima. ndahafite mama se nubwo yabonekamo Dusabe yabwirwa n'iki ko ari we abibwirwa n'iki. ariko uzi ko udasanzwe ubwo uzabana n'umugabo imyaka yose y'ubuzima bwanyu umuhisha ko ugira nyoko wa mukobwa we njyewe ibyawe bimaze kundenga. ndabitabye ababyeyi banjye. yego shadusa ndakumva. aho ntitukuje kuganira na bagenzi bawe. uririrwa ubaza abagane none se ko umuhamagaye hano kandi uzi neza ko ari we baje hano basanga abashyitsi be bavanye mu mujyi undi bazi no ninde. ntaba mbasanze ariko nta kibazo. ndabashaka mwembi Murekate. murashaka kutubwira iki se papa? zana ikiganza cya Murekate. akira nawe zana icyawe Dusa. mwakire. ibyo ni ibiki bagwane? ibyo nkora ndabizi Mukantohe. Dusabe rero umwana wanjye. ndakumva papa. Mukantohe uyu nguyu yaje muri uru rugo ufite imyaka ingahe? sinyizi nakuze mubona. nyoko kubyara yitabye Imana waraye uvutse. mushiki wawe Mukamwezi yari afite imyaka 3. murananira ntumutwe kugeza ubwo Mukantohe uyu nguyu yahagobotse. uranyumva? ariko ayo mateka wibutse umwana n'ay'iki koko bagwane? mfite impamvu. niko Dusa. karame papa. iyo utabibwirwa n'abantu bari kumenya ko Mukantohe ari mukaso. kuki uvuga ibintu bibabaje papa? ihangane Murekate ihangane nturire kuko singambiriye kukuriza. data ari mukuri mumureke avuge rwose. sinabonye umwanya nkoze hano nibura mama ari icyumweru amanure mbere y'uko nubaka umuryango wanjye. uyu ni umwanya rwose abonye mumureke ambwira ko ari ku mutima. impamvu nahuje ikiganza cyawe n'icya mushiki wawe. uranyumva? ndakumva. urabibona mwana wanjye turashaje. Murekate tuyu iyo mwana uyikeneye kuregwa dufite muri uru rugo ni wowe wamwitagaho mu byo akeneye byose none ugiye gushinga urugo rwawe. umukobwa ngiye kurongora abizi neza ko Murekate atari mu nshingano zanjye. ntabimubwiye rwose pe ahubwo sinzi niba muzamuduha kuko tugomba kumujyana. urashaka kuvuga ko muzantwara Murekate Dusa? ntabishaka tuzamujyana tubane rwose. mama urashaka gukomeza kunzirikira muri iki cyaro? umva mbabwire ibyo tuzabyigaho igihe cyabyo kigeze. icyo nashakaga ni ugusaba Dusabe kwibuka ko nubwo ashatse mushiki wahari. urarenga mpiguka dawe. ubu umukobwa wa Murekate nzamumenya kugeza tumushyingiye azahitamo. ariko rero nubwo twishimiye ubukwe bwawe Dusabe mwana wanjye sinabura kukubwira ko nababaye kubona udatwaye umusani wawe. ariko se kandi ibyo ngibyo bigaruhite Mukantohe. twese twarababaye mama. ko umwana yatubwiye uko byagenze ko ariko atari kubihindura. ndabizi mwarababaye ariko nta kundi nagombaga kubigenza. urashimira iki Habibi? ndagushimira umwanya wawe musani wa. ninjye ukwiye kugushimira umwanya wawe wafashe ukaza kunsura. inshingano zanjye ariko kuza kureba uko umeze.
ubusa abo wavuye bose urabasura? hari abo ntasura bitewe n'uko bose ntabamenye. Nakubwiye ko igihe cyose uzumva ukeneye kubaho ukavuga kuri ku mutima rwose ndahari Musani wa. Habihe, ndakumva. maze iminsi nibaza icyaha nakoze. Ngo icyaha? Nibyo koko sinkirano, ariko nanone sinjye mukobwa wakoze ibibi birenze by'abandi ku buryo rero ubyumva. Basi akira wihanagura amarira. Ndakumva. Nibura mucuti wawe yakubwiye icyaha namukoreye cyatumye ampemukiye. Oya pe, ntacyo ni ukuri. Umutima wanjye urababaye Habihe. Ndabibona. Ubwenge bwanjye bwibaza byinshi nkabura igisubizo. Ukiri mu bitaro narabikubwiye kandi n'ubu rwose ngiye kubigusubiriramo. Iyo umuntu ahuye n'ibintu atari yiteze nko gutandukana n'uwo yakundaga mu buryo ubwo ari bwo bwose yibaza byinshi akicira urubanza. Ariko Musani wabo rwose ntacyo wakoreye dusabe pe. Basi mbwiza ukuri kuko uri inshuti ye kuva kera Habihe. Ubwiza ukuri kuwese Musani wabo. Mbwiza ukuri niba dusabe yarigeze akubwira ko nkunda, kuko wasanga naribeshye nkamukunda we atari ko bimeze. Musani wa yarabimbwiye bitari rimwe cyangwa kabiri. Icyo ni kimwe. Ukundi kuri nshaka n'ukwawe. Ukwanjye gutese kandi Habihe, uteze amatwi. umaze igihe kingana iki uzi ko dusaba kundana n'uriya mukobwa bashakanye? Urashaka ko nsubiramo ikibazo? Gisubiremo rwose sinabyumvise neza. Wanyemereye ko mucuti wawe yankundaga kandi akanabikubwira? Ibyo ndabizi pe. Umenye ryari ko mbangikanya n'undi mukobwa? Nukuri Musani wa, sinkubeshye rwose nabimenye ari uko abimbwiye pe. Kuki yabikubwiye ntumburire kuko Habihe? Musani wa, Karame, si ukuri kwanjye ushaka? Dusaba amaze gutera uriya mukobwa inda nanjye yaranyihungije pe. Namushaka simubone kandi bitari bisanzwe. Aho tubashije rero guhura akibimbira rwose nahise musaba kubikumenyesha. Namubashije rwose yabikubwira. uretse no kuvugana nawe sinifuza kuzongera kumubona mu buzima bwanjye. Nako numva ntazongera kwizera umuhungu mu buzima nsigaje kuri iyi si. Ibyo uvuga ni ibiki Musani wa? ese kuvuga buhoro cyane umugabo wawe ari hafi yawe? Reka ntaho hari, yagiye iwabo mu cyaro ngo nyina ararwaye. None se kuvuga buhoro? Mfasha, uyobewe se kumbana na muramukazi wanjye? Abandi bana mbese ubwo uricara muramukazi wawe akakoza ibirenge? Umva yewe, yaje nazanywe no kwiga ntiyaje kunkorera. Ajya koza nyine. None se ntutwite inda ya musaza we se? Musaza we ariko. Umva sheri, rwose ndagukumbuye ye. Ariko wabaye witonze Mbayi, wabaye witonze nkabanza nkabibwira umugabo wanjye. Oya nshuti, urabizi rwose ko ntamaraga iminsi ibiri ntakubonye, none ukwezi kurihiritse. Niko ndashaka kukubona rwose, nubwo wahagarara hakurya y'umuhanda nanjye nkahagarara hakuno yawe. Ihangane shushu. Ariko umenya utekereza ko byoroshye. Wowe wanguranye amafaranga unyizeza ko tuzayasangira, none uri kuyarya wenyine njye inzara itemamara. Mbayi, sha ihangane rwose mu minsi mike uzaza kuba hano. Uravugisha ukuri wamure? Cyane rwose. Ega nanjye kuba kure yawe sinkibishoboye. Wamure? Aho ko numva bitakorohara. Niko ubwo dusaba yaza akaguha akabizu ndeba ku itama yanjye amatama ntabyimbe koko? Humura rwose icyo kizakemuka vuba. Noneho bamwohereje gukorera mu mahanga, mu mezi make yari imbere araba agiye, kandi naramuteguje. Hasi ko hari musaza wanjye wo kwa data wacu utagifite aho uzaza kuba hano. Yewe nshuguye nk'uwambyaye niko Mukanohe ushe wirukanwa n'iki? Ariko tuwe mbaza wa mugore ko utagira icyo uvuga. Sigaho utajya kwiremba akakubona bagwane. Indese ninde bakwaneza agenda yihisha iki hano ko nta muntu n'umwe mfitiye ideni? Nari nteruye iyi safuriya ya Saverina, ngeze kwiremba mbona wa mukobwa. Wowe mukobwa se kubisigitangaza? Musani wabo? Uramubonye uramuhunga Mukanohe? Imbaraga ziruka sinzi aho nzikuye maze ndavudukaye. Uko se niba kubonye wiruka umuhunga kandi yatekerezaga no kunyura ngo turamutse, urumva yaba cyamyiza koko Mukanohe? Ndananiwe ariko pe, ntakubeshye mba numva afite isoni. Sikize rwose uretse na Musani wabo na nyine iyo mutanze kumubona mpindura inzira. Ariko ubwo nturwaye wa mugore we?
ariko uzi ko ino nta muntu n'umwe utari uzi ko umuhungu wacu azarongora uriya mukobwa bagwane. Uribuka ari kuri Noheli musa n'iwabo uriya akuzanira ishati nziza cyane nanjye akanzanira igitenge. Ibyo byose ndabyibuka ariko ngewe ibyabaye nta ruhare mbifitemo. Tumwere rwose. Abandi si uko babibona rero. Yewe bagwa neza sinjya nishinja ibyaha ntakoze. Uranyumva Mukanoheli? Rwose dusaba ajya guhitamo umugore babana. Ntabwo yigeze ngisha inama. Nanjye byarantunguye rwose azanye umukobwa utari musa n'iwabo akambwira ko ariwe bagiye kubana. Uriya mwana w'umukobwa yarambabaje rwose bagwane. Maze rero yaragiye arakokoka. Umuyaga uhushya ari mwinshi wamugurukana n'ukuri. Nanjye ariko mubona rwose asigaye ameze nk'amababa rwose. Ariko niyihangana azabona undi kuko ni umukobwa witonda kandi ni umukobwa mwiza rwose w'igishongore. Yewe umva aritonda pe. Kuri uyu musozi wose birazwi ko ari umwana w'imico myiza cyane rwose. Ubaha abantu bose kandi uzi kumusanga ku kazi ke hari icyo umukeneyeho ahaguruka vuba na bwangu akagufasha. Umva si Imana izamushumbushe nk'umugabo mwiza rwose. Yewe reka njyane isafuriya y'abandi butarahumana. Naragenze ndabona avumiriye. Mbonye aho wamurera kikiye umwana muhibere. Ndakashavumiriye. Nanjye usindabyumva. Ubu witegereza umwana ukabona ari wawe ko kuwamuri. Ni uwanjye nyine. Sinamutwise nkamubyara se. Ntabwo byumva pe. Nawe njyewe uri umbwira ngo uratwite ngo kandi kuri iyi nshuro ntuzayikuramo. Numvise nikanze. Urabibona ariko ko nzi gufata icyemezo. Yewe urabizi koko. Hamubonye ku mukobwa wanjye. Namubonye. Kaminyoni kanjye neza neza. Umva ni na minyone rero byo ni keza. Shaho. Maze kubyara numvise umunezero udasanzwe mu mutima wanjye. Nitegereza uyu mwana. Nuko ndaturika ndarira. Abaganga barumirwa. Dusabe wabura aho kwirwa. Ubwo se wabwiye kurijijwe n'iki? Nyine arumva bose batekereje ko ndijijwe n'ibyishimo byo kubona umwana wanjye kubera ububabare bwinshi nari niriranywe. Ariko mu by'ukuri narakitegereje ukuntu ari keza. Ari akaziranenge. Nibuka inda zamubanjirije nagiye nkuramo sha maze umutima uradiha koko. Yewe sinamenye igihe amarira yatakariye. Umaze kuba umuntu ubwo usigaye wicira urubanza. Ndakasha. Ahari wenda n'ibindi ukora bidafututse uzabyihana. Niko se uwamure. Buriya nkamba yiraba yaje mu rugo rw'abandi kuhakora iki? Uzi ko munyuzeho yicaye hariya kuri pisine ageretse akaguru ku kandi wagira ngo ari iwe. Guseka se ubwo uraseka iki? Ubwo yari amaze koga. Hariya hasa niwaza kogera. Kuki atajya mu mahoteli afite pisine akaza hano? Harya sinakubwiye ko asigaye aba hano. Uti icyo wamure siko muri amashitani. Nari nzi ko nabikubwiye rwose. Ahiga Nyagasani we. Ubwo ufite abagabo babiri mu nzi mwamure warabitinyutse. Umugabo wanjye ejo ntazarara yuriye indege. None se Mbayire yaje kumusigarira ku rugo? Mbayire ni musaza wanjye wo kwa data wacu umushomeri waje kubiwanjye. Utiki? Ego Vumiriya warushye. Yabaye musaza wawe kuva ryari? Kuva umunsi nabibwiriyeho dusaba. Wamure umva. Basari byataye. Ndagukarabye. Mwarabikise. Umva ndagukarabye. Ucyuye umugabo mu rugo rw'undi mugabo umwita musaza wawe. Uraseka suseka iki? Ubwo si igitangaje n'iki kirimo aho koko. Dusaba agiye kujya mu kazi hanze. Urumva azajya aza rimwe mu mwaka. Niba nanyemerera kumusanga iyo akorera Mbayire azarusigaramo. Ikibazo kiri he? Niyo nyungu yo kuba yarankunze. Erega n'uyu mwana wanjye ashobora kuba ari uwe. Ayiga mwana we. Aramba rumwe uzi igitangaje n'iki kirimo aho. Mbega ngo dusaba arahiga mu ishyamba atazi. Mbega amashitani. Buhoro nawe cyangwa kwirukana. Gusa ko mbona mushiki wari hafa. N'akazi ke. Buhoro yewe. Babarira. Umpamagaye nanjye natekerezaga kuguhamagara dusabe we. Uribuka ko kera natekerezaga kuza kugusura tugahurira mu nzira nawe uje wacu. Urakomeye se inshuti yanjye? Umenyereye ubukonje kw'iyo ngiyo numva ngo hakonje cyane? Ndamenyereye kandi meze neza pe. Yewe ni byiza noneho. Natwe turaho turakomeye. None se sha ujye
nyaruka ukagera iwanjye ukandebera uko agakobwa kanjye na nyina bameze. yewe naba nkubeshye dusa. gusa urumva ari byo habi, simpara uri inshuti yanjye nakuri umuvandimwe. jya rwose ugerageza nibura uvuye ku kazi wanyarukire. ariko sha uraragize intama ikirura. gute urumva nahoza akarenge mu rugo rwawe nkamenyerana n'umugore wawe hanyuma hakazacura iki? habihe wenda kwizera rwose. ashwi tutazateranywa n'ubusa rwose turi inshuti dusa. umva nshuti sinagufuhira rwose, niba ngombwa umugore tuzamusangira ariko unsurire urugo. singiye kugira ngo nkubeshye rwose, nagiyeyo naba ngiye gusura mushiki wawe Murekatete. ahubwo se sha kurambye mu buseribateri Murekatete akaba hari wagerageje koko? Murekatete kariya kana kakuze ndeba koko sha. niwe wa mbere waba ubikoze se? yewe iyo bibi bishoboka ahubwo nakwiyegereza musani wabo nkamumara agahinda wamusigiye. byashimisha cyane. nirinze no kugira ijambo mvuga kuko uko tuganiriye ambwira ko atazongera gukunda. uzi ko nashobora kumuhamagara ngo anyitabe habi, niyo nimero atayizi yumvijwe agahita ayikuraho rwose. yambwiye ko nubwo agukunda bwose adashaka kuzongera kukubona. yewe ndemera ko namubabaje kandi nanjye bihora bimbabaje, ariko nyine ibyabaye byarabaye, ntazica ubuzima bwe ngo aracyakunda dusabe. yewe buriya uko azagenda byakira wenda bizahinduka. yewe imana yonyine niyo ibizi. oya rwose ntibishoboka ubu twataye iki gihe turi inkoko se. ariko sheri wakwibutse ko twasize minyone koko. iyo ndirimbo sha ariko urabona ntazi kubyina. nyine urabizi. twibyinire hasize umwana se niba ari uwo ari kumwe na feke nyirasenge. njye ariko nifitiye ubwoba kuriya mukobwa azagera aho ngaho akatuva mu kuko. tuva mu iki se? wamure buri wikendi dutaha bukeye bitwaye ari we wararanye n'umwana, urumva koko utazabibwira musaza we koko? hari iryambaye reka nkubaze, uri umunyarwanda? ndi wenyine. igihe bakubwiye ko ushaka abazi babiragira ateranya umugore n'umugabo. nuko rero twibyinire kugeza umuseke utambitse. ahubwo shambaye icyaka kiranyishe. ubuke icyaka kiranyishe. icyaka nyine ahubwo barumani uva ndakoreka gutume niwo ukomeye. igihe nzu nzanira akandi gacupa n'inkweto. ariko sheri wamure warekeye aho ngaho kunywa inzoga koko kubona wasinze. niba mu y'imana ndagurumana mu muhogo mbaye. ndagurumana ariko mbaye ubundi ko twasangiye wowe ukaba utasinze. ariko njyewe nirinze kunywa cyane kuko dusinze twembi ntiwabone gutwara imodoka. ari ikingo kubidira mbayire rwose. wowe igihe cyose utekereza ko utitebeje. umurerwa wamure urabizi ko ngukunda kandi mba nifuza kukurinda ibibi sibyo? ndabizi mbaye. nuko rero reka dutahe pe. ubiye ndirimbo mbayire reka twibyinire. karame mbaye. wibagiwe ko telefone yawe wayisize mu rugo? telefone none tekereza dusaba guhamagaye mushiki we akaba ari we witaba koko. byagenda bite koko? ariko noneho reka tubyine iyi yonyine sheri. kandi mboye mbabarira tuyibyinane rwose. ndi impamo y'imana mbabarira tuyibyinane. urumva ko iryoheye amatwi n'umutima ntabwo ngiye nayibyina yenyine. fata shambaye. ariko nyine fata gutya ndashaka kubyina nk'uryamye mu gituza mbaye. ariko fata gutya mbaye.
umwana ambwiye ko hari umusore umushaka nza nikandagira ngira ngo niwe Habimana. abana banyu se ntibamuzi bose? uriya ntumyeho ni umushyitsi, ni uwa musaza wanjye ntiyakuriye naho ubundi abakuriye aha iwacu bose baramuzi. humura rero ni njyewe, niba wari ufite rwose n'impumu zishire. umaze iminsi nariko ko mbona usa n'uturutse hafi aha. kuko nambaye ikabutura se na sandari. yewe wabimenye naraye inaha. nari naje kwisurira umukecuru, ariko sinkatuza ntakugezeho ngo umenye uko umerewe. meze neza Habihi, meze neza cyane rwose, nkufite n'amakuru meza. ntubimbwire Musaniwa. sinubwire ikizabihi Musaniwa, karame atari dusabe rwose ni njyewe, cyangwa ukabireka nk'uko twabyumvikanyeho. abihirwe rwose, wowe nadusabe se mwaranziritse. Musaniwa, karame kuganira nawe kenshi rwose byatumye nkumenya neza, kandi aho nagenze hose mbwisha ukuri ko ntarabona umukobwa wundi usa nawe pe. Habihi, avutandiza kandi narafashe icyemezo cyo kutazongera kurira. ntugaheze ayo marangamutima kuzuye umutima. umva Musaniwa, ujye uyarekura rwose, nurira nzaba mpari, nkubwire ntihorere umukobwa usa n'iwabo. abihirwe wamenya gutebya gusa sawa no kukuririmbira nzajya mbikora. reka Musaniwabo, nimvuga ukumva ntibya rwose ujye umenya ko ariko kuri kuzuye umutima wa Habihirwe, kuko n'ubundi kuri gushira mu biganiro. Habihirwe ibyo nakubwiye niko biri, ntibirahinduka. ariko Musaniwa, uracyakunda dusabe? ndacyamukunda, kuko ibyabaye hagati yacu sindabyumva. muri njye ntekereza ko natwawe n'ibitotsi ngasinzira, nkarota inzozi n'ubu nkaba nkirota. ubu noneho urabona urimo urota Musaniwa? ni ukuri ndasinziriye Habihi. oya rwose. niba nasinziriye narasinze, ahari umunsi umwe isingwe rizanshiramo nsange dusabe nakunze turi batakiri uwanjye. ukobwa mwiza ava ku giti dore umuntu. urumva, reka dusabe wagusaritse usangiye Habihirwe uje gusanga ateze amaboko ngo umwizihire. sinshaka kukubabaza Habihi. Musaniwa, karame icyo nzi cyo umpaye amahirwe ukanyemera ibyo ngusaba, naba mpiriwe maze nkagukunda nkagukundwakaza, nkajya nkuririmbira indirimbo nziza igasesurura ibyagusaritse muri uwo mutima utuje wahawe n'uwaguhanze. twibitindaho ntibishoboka, nakunze rimwe rizima, niba ngombwa nzajya ikuzimu kwa Nyamuzinda njyanye urukundo rutankundiye. Musaniwa, karame icyo nzi cyo nuko nanjye nshobora kugutegereza kugeza igihe uzakangukira ukamenya ko utarotaga. sinkwicira ubuzima mugenzi wanjye, uko neza urugendo rwawe ushakisha umucyo ngezama mu mwijima wanjye. nta mucyo wundi nzabona, cyokora numva ibyawe bitoroshye pe. naguciye mu ijambo ntumutambwira amakuru meza wari ugiye kumbwira. amakuru meza ni uko wongeye kuva inaha ngaha Habihi, nkamara imyaka 3 yose ntabarizwa ino. ndahira, ugiye kujya he Musaniwa? wabonye akazi mu mujyi? si akazi, ni ishuri. ku kazi banyohereje kwiga hanze imyaka 3 yose. kwiga hanze rw'imyaka 3 yose? yewe we, wabona ariho amahirwe ya Habihirwe aherereye. iyo uzajya kwiga iyo hagatuma wibagirwa za nzozi. wigarura iyo ngingo Habihi. haguruka ujye mu nzu kuryama Murekate. wanditse ariko zamura nshaka iki? oya sintuje ngubona hanze muri iki gicuku. umva aho bigeze ndarambiza, nk'ubura mu kazi wanjye yavuga ko abatashye mukire kikoko. yasi wowe wenyine, nanjye mbona amabuje asigaye andeba nabi, kandi n'abakozi bo mu rugo niko bavuga. niba tuzigendera twese akagakora ntumbaze. nzagenda mbere yanyu rero, sinshoboye gutukwa buri munsi rwose. aha, abagore b'abakire semaye, buriya yumva twese dufite mu biganza bye kandi ntazi ko twitunze rwose. yewe umugore ninjye umuraranira umwana. nahindutse nyina w'umwana, nari nyirasenge, ntabaza uko yaraye cyangwa uko yaramutse. yarangiza akanuka ngo ndagakobwa k'agaturage k'akagoryi. ubu se kuko abona ndakagoryi koko? ihangane ujye mu nzu uryame kare Murekate, ejo ugomba kujya kwiga, kandi wambwiye ko uri mu bizami sibyo? musaza we nazi icyo kibazo cyawe azagikemura. kizakemuka? gikemurwa n'ikiza? musaza wanjye ubona agira amaso? ariko ubundi reka mubaze Murekate, basi utaravuga ngo musaza wawe ntabona ataba muri uru rugo, wowe urubamo wowe urabona? ubwo se ushatse kuvuga iki? niko ukurikije uko mabuja n'uriya musore ubaha babanye, buriya koko ni musaza we?
ni musaza wo kwa se wabo siko yatubwiye se. Hari igihe abantu b'abavandimwe bakundana cyane rwose za. Nanjye hari ubwo musaza wanjye yazaga iwacu mukumbuye akanterura. Namubonye amuteruye bamaze koga hariya muri pisine ariko sinabitinzeho. Murekate. Ubu ndeba mbona byinshi ndi mubi. Bare ntumbwire ko basambana ari abavandimwe. Abavandimwe bahari ko aho bavuka urahazi. Ndarengana. Ntabwiwe n'iki se ko musaza wanjye yamuzanye atyo akamutwereka tubwira ko bagiye kubana. None se iwacu twese ducika ururondogoro kubera umukobwa mwiza musani wabo. Twari tuzi ko bazabana ko baramaze igihe bakundana. Nuko rero nkurikije ibyo nabonye abaye ari musaza we baba bakora amahano muri urugo rwa musaza wawe. Mwana yanjye we mbega dusabe ngo arahura n'ingorane. Ubu se ko kazabimenya ate koko? Umva Murekate, njye si ubwa mbere si n'ubwa kabiri menya kuri ya musore yaraye mu cyumba cya musaza wawe. Noneho mbikubwiye. Niyo mpamvu umwana bamunyeguriye baba bagira ngo bararane mu cyumba bonyine. Nyine none se za ubu se koko dukora iki? kandi telefone ntukome ntukorore ntunanyeganyege nituza umuhamagaye. Alo sheri. Alo mbabara ndagukanguye sheri. Nta kibazo rega wowe wemerewe kumpamagara isaha iyo ari yo yose. Nizere ko kaminyoni kadakangutse. Abari muri nini ntiyakanguka. Nashaka kumenyesha ko bigenze neza mu byumweru 2 nzaba ndaho ngaho mu rugo. Yowe mbega byiza. Ubu se niyakonje y'umwakara cyangwa ugarutse gukorera ina? Nasabye konje idasanzwe maze iminsi nkora cyane ndananiwe pe. Uzaze tukwiteteshereze wiruhukire mukunzi. None uzanzanira iki sheri wanjye? Ni ibanga ryanjye. Basi mbwira icyo uzazanira umukobwa wawe. Naryo ni ibanga. Mbega wowe ariko uri icyana kibidusa. Ubwo se wankopeje byibura ukambwira inyuguti ibanze nkifindurira. Ryama burije shu udakomeza gusakuriza umwana. Bye sheri. Sawa bye. Yewe tata we wamure nari meze umwuka neza. Yowe ariko ariko genda mbaye iri fake koko. Ubwo si yubomeko wumvaga koko uri kuri telefone ari bukumve. Umva reka nkubwire. Kere tusinziriye ukagona nawe yakumva. Wamure ngira rwose ubwira umugabo wawe adutangirize ya business nanjye mbona icyo nkora nshaka inzu yanjye rwose ujye uyinsangamo. Usibye koko sheri. Oya reka nkubwire wamure. Oya mpora mpangayitse pe. Rwose kwiba byo ntacyo byari bitwaye ariko kwibira mu rugo rw'abandi koko biragatsindwa. Reka nabyo ntacyo bitwaye. Oya wamure mpora nikeka byonyine rero iyo nkubitanye amaso na muramukazi wawe. Mbona z'ibyacu byose kuva kuri 0 kugeza aho birangirira. Se nibyo none reka ibyo bireke koko uriya nawe ukamutinya. Siwe mubise. Reka kariya ngafite ahado urumva naho kabimenya kakibeshye ngo karabivuze nagahindura gasaza imbere ya musaza wako. Ngwiki none ubwo se komva agiye kuza noneho biragenda bite? Ubazakurarana nkano y'amaso bishoboke koko sheri. Yabwira nawe uretse ufuhira umugabo watanze inkwano ze. Yaramaze niba yarakoye yakoye umukobwa nikundiye byose ni iki? Ansekeje rwose nyine ubwo naza nawe urabyumva nuko ndebera hariya nkureba televiziyo. Kwibaze kuko gusa urumva bishoboka koko. Ariko ho murada nta n'umutima tuzakurisha kuko dusabe ntazi gutanga keya ntiyanterura ntiyansoma mureba. Tekereza ko muzajya mwinjira hano ugakuramo imyenda yose hanyuma geza aho ngaho bufoya atandakaza mbaye geza aho rwose. Ariko niganiriraga
uganirira kunze wanjye ngaho se nyine none se ubwo bimeze bite nyine we nyirigita ari kwa cyane nawe ari kuzuye ariko teka asikenda kurambaye ariko se ni iki wowe nyirigita ye ngira sha bawo mbaye ariko mana uziko nibutse we nibutse ko nta gakoresho dufite iki hita wigira hirya hariya kandi wowe wakanyibagije si wowe wakanyibagije ariko sha ubwo ndaburaye nyine koko burare ubu ndaburaye kandi nyirarwo agiye kuza koko humura mu byumweru bibiri uzaba ufite impambi zakugeza igihe asubiyeyo ariko sheri tugize rero amahirwe araje ubwo ntuzarangare urumva humura rwose ya ngingo ya bizinesi uzicara uyimusobanurire neza uyimwumvishe ko numvishe kuri telefone atabyumva neza indekere rwose nzabikora pe uruguye mu mwana wanjye ndababaye rwose usanze rwose nta n'amaganura arangwa muri uru rugo nta kibazo ariko mukecuru nakurekera nta gisanganywe nk'amagambo nanjye se konje ntabateguje iyo mbateguza mwari kumpishira none nje mbatunguye ruguru iwanyu ni amahoro ababyeyi bari aho se bari aho nta kibazo uretse za ndwara zanyu mutazabukura yewe sha bajya impande urayivuga urayizi mwana we iratuzengeza rwose nituma dusinzira umva ngira n'ikiyoka kikafatanga maze nkagongera nuko kikazenguruka umugongo wose cyagera ngaha kikagutura ko uyimubwira se arabizi kimanuka gutya ntajya kumva nawe kiramufasha tangaza rwose nawe nuko bameze umwana wanjye se ko namureka tete mwajyaga muganira atakibaha nta kibazo aho ari ndahazi mama kandi sintinda nari maze iminsi ntagera hano ariko uyu munsi bibaye ngombwa ko mpaza nibyo rwose mwana wanjye wari warahacitse rwose ibyo kandi ntugire ngo muri twebwe hari n'uwabikugayiye oya rwose nuko uri kwancunguye inka ntabwo twakugaye nubwo mutangaye kuko muri ababyeyi ariko sinitwaye neza musi nari nsanzwe ndi nk'umwana mu rugo kugira ngo umwaka ushire undi utangire ntakandagiye kandi mpanyura sinagize neza humura ntawabikugayiye bambe nibyo rwose humura mwana wanjye natekerejeho ndavuga nta ababyeyi batambaniye nabi sinavi n'aha n'abagezeho nibyo neza nubwo ntari nkibasura rwose ariko buriya bambonaga ntambuka none hagiye gushira igihe batambona ahiyo bikira mari umubyeyi mwiza aransubirije abagwane uyu mwana w'umukobwa ntagiye ntamusengera ngo abone umusore mwiza umutwara abasore sinavuga ngo narababuze mukecuru ariko sindatekereza neza iby'abasore cyangwa kongera kugira uwo nizera ese singiye gushaka ahubwo ngiye kwiga kandi mu mahanga mbase nuko sha nabyo ni byiza mwana wanjye rwose imana izagufashe muri urwo rugendo izaguherekeze rwose kandi mukobwa mwiza musani wabo imana izumva iryo sengesho ryanjye mvuga udasiba nsubize uzaza uzanye nawe ariko mukanoheri rwose ntukarondogore umwana wanjye arumva ese wakangutse ryari sheri nakangutse kare mvuye kureba umwana umureba w'ikize ko nabonye yikundana na nyirasenge aranamukunda cyane byo rero akenshi ashegera kurarana nawe ariko iyo atandaye iruhande nanjye mba numva nta muhoro mfite reka ryamunyifumbatire bahangayikishwa n'umwana uri kumwe na nyirasenge ndanga amagambo sheri yahise ndabizi abantu batangira bakakubwira ngo sinjya mwikoza ngo nigize umugore w'umunyamujyi n'ibindi nk'ibyo bandi babimbwira se ubwo abantu ntubazi ni babi rwose ntibakunda bibaniye neza humura njye sinumva amabwire uwamure rwose nanga n'umbwira ibitamureba ntimubaze ahubwo nicyo mukundira rwose nkuriya musaza wanjye ubangaho akabya ubuturage pe kuteseka aba yumva ko aho najya hose nanjye ngenda mpetse umwana wasanga aranakunteranyijeho mu byamuzanye hasi harimo kukugenzura nzasige mwirukanye mu rugo rwanjye oya nanone sheri ubwo se umwirukanye yajya hehe koko ko yize ariko akazi kakaba karabaye ingumi ni ukumufasha wa mugani wabo akabona icyo akora ariko nibura mugakorana kuko ntabwo twashinga papetori irimo miliyoni 80 na zingahe muko wabinyeretse ngo dushyiremo umuntu gutyo ngo nuko ari uwo mu muryango nubwo yaba Murekatete rwose mushiki wanjye sinabyemera reka
oya bakora nk'umukozi ubundi nkicururiza si byo ko ibintu by'ubucuruzi se mbimenyereye. uranabimenyereye wa mugani wahigaga abakugurira kubura hasi kubura hejuru ukorera abandi uzaba uyikora rwose uzabikora neza rwose. ubwo rero ni ukubyuka kare tukajya gufungura konti y'ubucuruzi mu mazina yacu twembi. nakubwiye ko tugomba kubana tutubamure ibuka umunsi wa mbere mfata icyemezo ko tugiye kubana. wambwiye ko tugomba kubana twizerana. iyo icyizere kibuze rero urukundo rurahunga. ibyo byo rwose. rwose ndeka nduhuke ndabyuka njya gusura mucuti wanjye Habihirwe iyo konti ugenda uyifunguze mu mazina yawe inyoni nakura nawe hazajya ahaye. wawu urakoze cyane sheri ndakwikundira dusa uri umugabo mwiza rwose. nanjye ndagukunda. ndekura ariko. oya banza utekereze kabiri Murekate ntabwo nakwemerera. uru rugo rwa Dusabe sinshobora kurugumamo. nsubiye iwacu rwose. ufashe ivarisi uragiye ubu se musaza wawe arabizi? ntabizi ariko ndagenda. ndeka nigendera ariko. reka nshime ko ugiye ariko si ubu muri iri joro ko kurakuraho imodoka igera iwanyu. icyo nshaka ni ukuva hano narara mu muhanda narara he icyangombwa ni uko mva muri uru rugo. ariko se niki gitumye ufata icyemezo muri iri joro ko Murekate? niko nsanzwe mbona ibintu bidafututse ariko ibyo maze iminsi nkeka ndabyiboneye n'amaso yanjye ndabibonye we. Murekate ngwino shawe wicara ubanza utuza sibyo? ndashaka kugenda nta kindi nshaka kumva amatwi yanjye. Murekate wabanje ugatuza. icya mbere byo mbonye sinshobora kubibwira musaza wanjye Samuel. ubu niki cyanzanye kubanga kwa musaza wanjye koko niki cyanzanye? Murekate ihangane inshuti yanjye sibyo ceceka wirira. ndayihanagure rwose. uretse na musaza wanjye n'ababyeyi banjye sinabona aho mpera mbabwira amabi mbona muri uru rugo. nuko ari ubwa mbere wabonye iyo videwo n'amaso yawe ahari wowe cyangwa ni umutego banteze kuki kuko batafunze n'umuryango. ubundi se wari ugiye muri icyo cyumba cyabo gukoramo iki? nyine numvise kaminyoni gafite umuriro ndavuga ngo reka mbamenyeshe nikingura urugi. ye baba we Dusabe musaza wanjye yararushye. mbega ibyo mbonye zamuwe koko umuntu yita musaza we. ariko ngurarizwa n'iki kuko Murekate wakwihanganye. reka ngende rwose. njyewe maze kubabona inshuro zirenga 5 mbasangana muri buriya busitani rwahanye nk'uyuyu nawe uravuga. sinaguma hano. none se uwo mwana wumva ufite umuriro ko umusize kandi nyina yibereye muri firingi uragira ngo uwo mwana wa musaza wawe apfe? oya we Minyoni ndamukunda cyane. umva nkubwire ndakubwiye subirayo ushakisha imiti y'umuruho w'umwana nyina umureke wumvise? ariko agenda avumiriye wangana nabi. si ukwangana rwose wamure kuri rwose maze iminsi ntarimo. ariko ndabona waka rero. amvaye nakwaka se bwo narusha abagore b'abakire di. ubu urabona nsa nawe. reka urasa neza ni ukuri si ibanga. urakoze. ahantu hese ko mbona uhagaze imbere y'iduka ritarimo ibicuruzwa ma. iyi ni inzu mvuye kwishyura ngiye kwikoreramo. wowe se? cyane. ugiye gucuruza? nabwiye umugabo wanjye ko ndambiwe kuryama mu rugo kandi koko nari mbihazi. wowe wamurera muri papeteri? none papeteri U&M cyane U&M. none sha bizaguhire pe. urakoze amahirwe masa rwose. none siri zina U&M U&M yewe ni ukuvuga iki se? nsobanurira yewe kuko byagucanze. oya ndumva ntabyumva. bishatse kuvuga uwamurera na Mbayire. wamurera na Mbayire. ariko wa mugabo wawe umenya waranamuhumye amaso ubu si barabizi? abibwiwe n'iki se yabona umwanya wo kubyitaho? mbega umva ako si akazi gatuma b'indangare gusa. hari icyo wamuhaye wamure? abandi muri iki ntabwo mbyumva.
ndumiwe koko. nakubwiye ko nzaba umwe mu bakire bakomeye muri uyu mujyi urabihakana urumva ejo muri iyi nzu hazasesekara ibicuruzwa bya miliyoni na miliyoni ye none ayi nka data ubwo se ninde wagiye kurangura? Mbayire wanjye yagiyeyo. Data we ubwo murafatanya gukegeta umunyarwanda boshye imbere bikegeta umwenda muzi ko bizabahira rero? Ntabwo bizabahira Uwamure, ntabwo bizabahira. Umwami yatanze ibindangarisha umva icyo nzi cyo umunsi umwe bizajya ku mugaragaro Uwamure, ntabwo bizabahira rwose. ni icyo gukanguye se Murekate? Bana yanjye we nasinziriye hano gute koko habihira? Warize cyane ndakurekura arira ndisohokera ndagenda ngarutse nsanga wasinziriye nyine nanga kugukangura. Bwije we habihire reka ngende reka nsanga umwana nyina atahantanga sinamukira. Mu by'ukuri rero Murekatete nguhunga nkasohoka nangaga kurira undeba urumva ariko nanjye byandenze njya kurira pe. Uzi ikintu kikubabaza utari wowe n'ukibwira habihire? Mbabarira ahubwo mbwire Murekate umaze igihe kingana iki ubitse ibyo bintu koko? Yewe njye mbimenye vuba. Ubimenye vuba? Ariko zamu yambwiye ko byatangiye uriya musore akigera mu rugo rwa musaza wanjye. Yewe data we icyandijije si ikindi rero nuko nanjye numva ntazabona aho mbihera mbibwira Dusabe. Umva kandi habihirwe kandi uri wenyine nizeye ko warukora musaza wanjye. Nahera ye kuko ubivuga Murekate? Dusabe ni inshuti yawe kuva kera habihire. Mwarakuranye mwariganye amashuri abanza muri inshuti rwose zidasigana. Nakwita n'inshuti ye magara. Ibyo rwose ntaho wibeshye pe. Mbabarira ndagusabye ushaka uko ubigenza musaza wanjye azamenye ikintu ikorerwa mu rugo rwe. Mbabarira rwose. Mvureka mubwiye Murekate urugo ntagendamo koko adahari azavuga ko ayo makuru nayakuye koko. Ndabizi ngo haye ikizami kitoroshye ariko n'ubuzima bw'umuntu kandi w'inshuti yawe buri mu bibazo. Erega buriya bari abantu banamwica. Yewe Murekate ibyo uvuga nibyo niba bamukundaniraho gutyo no kumwica bamwica. Shaka uko ubigenza rero. Mbega Dusabe ngarambabaza uriya mukobwa yagiriye impuhwe akamurongora ngo ni imfubyi akitesha umukobwa umukunda by'ukuri musani wabo none koko. Bivuga musani wabo none yaba ari we musaza wanjye yarongoye ubu ngiye simba mfite amahoro. Ariko wakwemera ko agikunda musaza wawe Murekate? Niba kinamukunda se aramukunda urudashoboka. Reka nkumenera ibanga ntako ntagize pe ngo akunda nkundi aramakanira ngo yakunze rimwe gusa. Sha wari ugize neza nanjye rwose iyo mba umusore uriya mukobwa nari kumwikundira. Wenda we yari kukwemerera umutima we nuwa Dusabe wenyine. Yaba arazi Dusabe yakunze ibimukorerwa. Niba muvugana ntuzibeshye ngo ubimubwire utazamubuza kwigira Murekate rwose ndagusabye. Ariko nawe usigaye ukabyo ubwoba Uwamure ubwo wumvise iki? Nyamara asubira kureba n'ukuri Mbaye numvise amajwi y'abantu bajujura ku muryango. Ahubwo jya kureba ari wowe njye bavuga ko naje gukora iki muri iki cyumba cyawe se? Wibagiwe ko hano ari wowe ariko wanesheje umutwe rega nawe se reba urikanga buri kanya ndagira ngo ngire icyo ntagira gukora uti nikanze umuntu ngaho usubira kureba basi. Umva hani ntongere kunesha umutwe pe nta muntu uri ahangaha rwose. Imana nyagasani urabizi Mbaye sha urajya nirukana abakozi bose ku murongo. Abakozi bose urabarenganya Mana we. Umva umuntu waduteza ikibazo hano n'umwe ni muramukazi wawe. Ririya shyano Mana yanjye nyagasani we sha riracyaraha kubera umwana wanjye Minyoni ubundi mba nararitumuye kera. Ahubwo se uzabigenza ute ko yarangije kwiga none musaza we akaba arimo kuvuga ngo dukorane muri papeteri yacu? Nashatse ko namuteranya kuri musaza we birananira neza icyo murezi cyose arambwira ngo ndi umubyeyi nimuhane ikibyeyi. Ahari ari kwibuye ko Dusaba adapfa kwemera amabwire. Dusabe ntukunze koko? Ariko urabizi Mbaye ndakumva aho kugira ngo Murekate itanteranye na musaza we tutaragera ku ntego yacu nzemera mukure ku isi. Kwica umuntu Uwamure? None aho kudutanga ntitwamutanga tukamwikiza. Oya
numvaga twakora uko dushoboye akagenda ariko ntitwice umuntu sheri. oya ibyo mbereyemo ni ibiki ibyo mbereyemo ni ibiki mbaye ibintu azi ni byinshi urumva nubwo acecetse uriya ameze nk'igisasu gitabye mu butaka kandi imini irica kuko none se tumwihoreye agashakisha ibimenyetso buhoro buhoro ntitwaba tuyatayemo. wamure reka nkwereke reka nkubwire reka twihangane aha mu rugo tubyihorere. reka koko rwose amafaranga turayafite reka tujye kubikora muri hoteli aho twisanzuye. ariko utekereza ko nahonze icyumba cyanjye kubera biriya bikora. ni koko uwo ninde ukomanga ku cyumba cya amasaha nk'ubu ari dusabe waje atavuze kuko navuga ko nkora iki hano nambaye aka gakanzu k'ijoro mbayire we umva uretse kujya gufungura yewe ukomanga reka njye kureba we niwe mbayire we isiri we ndapfuye ndabicika noneho mbana nyagasani nidusabe mbayire nidusabe we. muri iki gice cya mbere bisemo dusabe mwakiniwe na ndabananirwema Jean Dora Croix, uwamurera mwakiniwe na Karangwa Liliane, Mbayire mwakiniwe na Niyitegeka Graciane, Murekatete mwakiniwe n'Ingabire Mimi Marthe, Vumiriya mwakiniwe n'uwa Maria Cecile, Zamu mwakiniwe na Mukeshimana Musa, Bagwaneza mwakiniwe na Tuyishime Jean Dodier, Mukanoheri mwakiniwe na Mukamusoni Josephine, Abihirwe mwakiniwe na Twagirayezu Evariste, naho uwabakiniye musani wabo ni Mukeshimana Jeannette. Umutoza w'abakinnyi ni Musaidizi Jean Dodier. Nimugire ijoro ryiza.